Yes, nizere yuko mumeze neza. Uyu munsi tugiye kureba ukuntu wahindura Ikinyarwanda muri phone yawe, ahantu hose wajya bikaba byanditse mu Kinyarwanda. So, igihe reka tujye no kuri WhatsApp. Yes, reka ndebe umuntu nabaheraho urugero kugira ngo mubashe kubimenya neza no kubifata neza. Ni ibintu byoroshye cyane, gusa ndabakunda, muri abantu beza. Gusa niba utarakoze subscribe, uyu ni wo mwanya. So reka nze kuri uyu nguyu. Uza ahantu ugiye kwandikira n'ibisanzwe, ugakora kuri aka kantu uri kubona kameze nka setting aka, ukaza aha ngaha ukahemeza, ugakoraho. Yes, wamara gukoraho uri kubona, yes, bikamera nk'uku nguku uri kureba. Nta kindi, uhita uza aha ngaha uri kubona aha ngaha, ugasubira inyuma ho gato, ugasubira inyuma handi wari uri n'ubundi n'ibisanzwe. Uhita usubira inyuma, ukaza aha ngaha kubona ko hariho Icyongereza n'Ikinyarwanda, uhita uza ukareba Ikinyarwanda. Aba ari ibintu byinshi cyane, ugashakamo Ikinyarwanda, ariko nyine aho kiba kiri urakibona ntabirenze. Ugashaka Ikinyarwanda, ukomeze dushaka Ikinyarwanda. Uri kubona ko ari indimi nyinshi, indimi ni nyinshi pe. Gusa nyine urebamo Ikinyarwanda, ntabwo wakiburamo. Ikinyarwanda kiba kirimo ni ibisanzwe, ntawe cyabura. Ubona ko ari nyinshi, nyinshi pe, nyinshi bishoboka. Ukajya wandika n'Ikinyarwanda, kumva ko phone yarushaho kuryoha. Ikinyarwanda nicyo cyumvikana cyane cyane, nicyo cyasobanuka neza, ukarushaho kumenya ibindi bintu byinshi cyane bigendanye na telefone. Hari videwo namaze no gushyiraho, wagenda ukayireba. Ushobora kwandika mu Kinyarwanda bikagenda mu Cyongereza, cyangwa ukandika mu Cyongereza bikagenda mu Kinyarwanda. Nta kibazo, n'iyi videwo nirangira ndaza kubishyiraho nabyo mubirebe niba utayirebye, cyangwa se ugende urayibona. Mbese iki Kinyarwanda nakigezeho. Ikinyarwanda uracyemeza, ukayisevinga hano hasi twabona. Ukacyemeza nk'uko nguko uri kubibona. Iyo English, Ikinyarwanda ukigitsindagiraho cyane, ukagitsindagiraho cyane, ukakizamura hejuru, kikaba aricyo kibanza. Yes, urabona ko ari ibintu byiza cyane. Ugasubira inyuma, urabona ko nasubiye inyuma, ukaza ahandi ugiye kwandikira. Washaka ukandika, ukaza aha ngaha. Reka nkwereke indimi ziraba zaje mu Kinyarwanda. Witega amaso, wirebere, wiyumvire nawe, ujye ukora utuntu turenze nk'utu ngutu. Ibi bintu birarenze mwa bantu mwe, ibi bintu ni ibintu biba birenze. Yes, dore ngizi ndimi, izi ni indimi. Uri kubona Ikinyarwanda, izi ni indimi, urabona Icyesipanyoro uri kukibona mu Kinyarwanda. Iki gikurikiyeho ni igikira, ntabwo ndi kukibona neza kubera phone nyine. Iyo ndi gukurura amajwi nyashyiramo ntabwo biba biri kugaragara neza, ariko nyine reka mbibakorere neza. Igifaransa ndi kukibona, igishawurini ni shawurini birancitse, Igiheburayo. Biri kuncika, ariko nyine nibimara kujyamo neza urabibona ko ari Ikinyarwanda cya nyacyo. Uri kubona ko izi ndimi ziri mu Kinyarwanda, izi ni indimi. Iki ni Igishawurini, icyo kirazamutse. Ewa, hano nihuse cyane, ariko nyine biragaragara. Reka nze mbereke noneho, nze mbereke so gatoya, nze mbereke noneho ikirenze kurushaho. Si kubona ko ari Ikinyarwanda nemeje wenyine, ni Ikinyarwanda n'ibisanzwe. Ubikurikirane hatagira akantu kagucika, hatagira akantu kagucika nyabuneka. Kandi ndabyizeye ko uri bubikurikirane fresh, ukabasha kubimenya neza byoroshye cyane. Urugero nk'ibi ngibi uri kubibona. Izi za ndimi ubona ko ziri mu Kinyarwanda, izi ni indimi twaje tuzemeze muri phone. Noneho phone yanjye nyikoresha iri mu Kinyarwanda.